Ejo hashize tariki ya 2 kwezi kwa gatandatu mwaka wa 2026 nibwo uwitwa Yampano amazina y'inyakuri Uworizagwira Florien yagejejwe imbere y'ubushinjacyaha bamubaza ku bibazo bigiye bitandukanye aregwa bigera kuri 7 n'ibyaha birimo gukubita kanakomeretsa ku bushake, kugonga ndetse guhoza ku nkeke umugore, kunywa ibiyobyabwenge aho bamusanzemo ibiyobyabwenge byinshi cyane. Witwa Uworizagwira Florien yiyemereye ubwe ko asanzwe akoresha ibiyobyabwenge ariko wari kuva muri primaire ndetse ko byamunaniye kubivaho ariko yari mu nzira yo kugira ngo aze kubireka. Mwageze kuri Evo Infotainment, ndagusaba kumwe mu bagize uyu muryango mugari ukanda ku ibuto rya subscribe kugira ngo tuzajye tubana mu makuru nk'aya ngaya n'ibiganiro tugenda dutambutsa. Witwa Valentine cyangwa se Vava washakanye n'Uworizagwira Florien, bashakanye Valentine afite umwana umwe ndetse n'uyu musore witwa Uworizagwira Florien twamenye ku izina rya Yampano afite umwana umwe. Bundi ibintu byatangiye ryari mu gitaramo gisanzwe kizwi nka New Year Groove cya The Ben, yaje guha amahirwe Uworizagwira Florien abisabiwe n'abanyamakuru batandukanye harimo n'uwitwa Irene Murindahabi. Uyu witwa Uworizagwira Florien ahabwa amahirwe yo kwinjira muri arena ndetse abanyarwanda basaga miliyoni kuri YouTube, Instagram n'ahandi hagiye hatandukanye ariko by'umwihariko 10,000 byo muri arena abirimbira ariko baririmbira indirimbo zigiye zitandukanye. Kuva umunsi Uworizagwira Florien yaje kumenyekana yewe mu byaro bigiye bitandukanye mu ntara ndetse no mu mujyi wa Kigali, umujyi wa Musanze na Rubavu n'ahandi hagiye hatandukanye mu gihugu cyose ndetse no hanze yacyo bagendaga bakurikirana uyu mwana w'umusore. Gusa Uworizagwira Florien yatangaje ko kuva yahura cyangwa se yabana n'uyu mugore atigeze agira amahoro. Mbere yuko Uworizagwira Florien yatabwa muri yombi yaje gusobanura bimwe mu byo agomba kuvuga kugira ngo abashe gutabwa muri yombi yamaze kubitangaza. Benshi nyuma yuko amashusho y'urukozasoni yagiye hanze y'Uworizagwira Florien ndetse n'umugore we Vava bari gutera akabariro yaje kujya hanze, benshi nago babyakiriye neza ariko Uworizagwira Florien niwe muhanzi wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda waje gukora audio ikaza kurebwa n'abasaga miliyoni 2 z'abanyarwanda ndetse n'abandi bari hanze biganjemo ariko abanyafrika muri rusange of course bumva ikinyarwanda. Ariko Uworizagwira Florien ngo yakomeje kugira isoni. Uworizagwira Florien yakomeje gutangaza ko umugore we Vava byaje kumunanira kugira ngo yihanganire bizira video zagiye hanze ariko mu by'ukuri ngo nta kundi yagombaga kubikora. Murabizi ko zira video zafungishije abatari bakeya harimo uwitwa Pazzoman ariko waje kurekurwa bagasanga ari umwere. Pazzoman yaje gusobanura byinshi mu bijyanye n'ubushuti bwe n'Uworizagwira Florien dore ko bari baramaze gutandukana ariko kubera ko yari asanzwe mu managinga bikaza kuba ikibazo cyuko Yampano yaje gukeka ko yaba yarakoresheje email ye kugira ngo tracking amajwi, amavideo cyangwa se ibindi bintu byibanga ashobora kuba yarabitse muri telefone. Nababwiye ko hano ari kuri Evo Infotainment, ndagusaba ko umwe mu bagize umuryango wacu mugari ukanda ku ibuto rya subscribe kugira ngo tuzajye tubana mu makuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho. Kuri ubu ngubu Yampano umukurikira umwavoka we ari gukomeza gutangaza ko abwira urukiko ko ibindi byaha babyirengagiza kuko kugonga Vava byagaragajwe ko ari nk'impanuka isanzwe ishobora kuba yaramubayeho ariko ku bintu bijyanye n'urumogi ho bashobora kuba bamukurikirana. Ubwo abafana ba Waboy biteguye ko bashobora kuba bamufunga hagati y'imyaka 2 ndetse n'3 n'ihazabu ya miliyoni n'igice by'amafaranga y'u Rwanda. Reka mbashimire mwebwe mwabanye nanjye hano kuri Evo Entertainment. Iyi video yacu ya mbere ndagusaba ko umwe muba mu muryango wacu wiyandikisha ukanda kuri subscribe kugira ngo tuzajye tubana mu makuru n'ibiganiro bizajya bitambuka ngaha muri Showbiz. Ndagira ngo muze kugira ibihe byiza.